Ubwo babyukaga mu gitondo cya kare abaturage baje kumva umwana w'uruhinja arimo aririra mu bwiherero bityo barimo berekeza muri ubu bwiherero ngo bajye kureba icyahabereye babona hafanga ngo huzuye amaraso niko kugenda bageramo imbere bagasanga ni umukobwa witwaga Dusabimana Claudine w'imyaka 21 waje kubyara umwana akimara kumubyara agahita mujugunya mu bwiherero nk'uko uyu musore wafatanyije n'inzego z'umutekano gukuramo uyu murambo w'uyu muziranenge nje ndetse n'abandi baturage babigarutseho aho twebwe twaje twanavuye hano ngiye mvuye kuzana mu akazi njyanye makara ara hirya nsanga hano hari abantu benshi niyo mageze ati hari umugore ubyaye umwana amuta muri toilette hano hashize akanya tubona polisi nazo zirahageze n'abashinzwe umutekano n'abakagari n'abamudugudu n'abamutwara sibo noneho baratubwira ati tumanze dukoreho kiriya kintu cyo hejuru isakaro ryari isakaye tuwarete turikuraho yego turikuraho turangije dukuraho n'akandi gakuta byari byegeranye tukayirikazi kugira ngo bitagwira umwana turongera dukuraho urugi turushyira hano ko turutegereza abandi bapolisi bari baje kureba ko umwana yavamo abapolisi baraza bambara amaga baduha naga turabafasha tumana bamanukamo bakajya barareba umwana ageraho baramubura barongera ati umugore bamubaza ati si umwana ari hehe ati umwana namushyizemo no ngaha niho ari mu cyuho arongera ati umufana bwo ati bongere basubiremo turebe twababonye inda niba bamwita iya mbere niba ari iya kabiri kuko numvaga bavuga arongera aramanuka tujyamo hasi fande abarananiwe ndagenda ndamusimbura njya kumufasha kureba uwo mwana twiga gahunda yo kujya tufata ibidobo tugashyiramo ayo mabyi tukazamura twashyira hejuru tukajya kuyajugunya ngo turebe ko umwana wenda ari muwo mwana turangije ngeze hasi nkajya mbahereza ngira umwana ndamubona ndamuzamura ndamubahereza iyo bamuduhangiye numvaga nawe kumukubita ntago yasohokaga yagomaga mu nzu njye ndumva bajya bakoresha ubwirinzi niba bashaka kwishyira muri izo ngeso mbi bagakoresha ubwirinzi ntibajye muri izo ngeso mbi zo guta abana bagahindura imyumvire se niba umuntu umwe yajugunya umwana muri toilette n'undi akongera akamujugunya mu gihugu kiba kiri guhomba ibi byabereye mu murenge wa Kinyinya mu mudugudu wa Gicinyiza akagari ka Kagugu ari naho umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Kagugu yatangarije BTN TV ku murongo wa telefone ko iby'iki kibazo bakimenye ngo kandi uyu mukobwa ukekwaho kuba yakoze aya mahano nawe yahise atabwa muri yombi nuko ngo ari umwana yabyaye nta makuru ahagije nari mfite kuko ntabwo nari mpari icyo kibazo cyarabaye hanyuma uwabikoze ashyikiriza inzego z'umutekano iyo ngo gusa nuko umwana ashobora kuba yarageze igihe cyo kuvuka urumva yajyanwe kuri sitasiyo yari Bukinyinya kugira ngo akore ibisabwa yabara ubutumwa umuyobozi aho abaturage ni ukwirinda gukora ibyaha n'amakosa nkana niyo umuntu agize ikibazo ashobora kwegera abantu bakamufasha ariko ashaka ibisubizo bitari byo kuko nicyo tuba tubereyeho umuntu aramutse agize imbogamizi cyangwa ikibazo yaza akatwegera nk'abayobozi kugira ngo tumufashe uyu mukobwa witwa Dusabimana Claudine ngo yari asanzwe akora akazi k'uburaya ngo dore ko buri gihe yanasohokaga mu rugo iwabo nijoro ariko ngo kuva yatangira gutwita ngo yari atarava mu rugo nk'uko babitangaje gusa bakomeza basaba ko ngo uyu mukobwa wakoze ibi ngibi yahanwa by'intangarugero ku buryo ngo byabera abandi bakobwa bafite ibitekerezo nk'ibi isomo njye ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali uyu muhanda uturutse ahitwa mu Bushenge ni ivumbi risa ndetse no mu gihe cy'imvura zimwe mu modoka zera mu nzira ku buryo bidindiza ubuhahirane n'indi mirenge inzira ya bugufi n'ubwato nabwo utanga amafaranga atari make ikibazo gihari twari twagira ubuntu tubona umuhanda
abashinwa bawuciye ariko kugeza magingo yanga twifite byiringiro yuko bazadushiramo kaburimbo cyangwa se bagashyiramo abagaraviye nibura atuma umukungu gode unya gutumuka byarangiye amagaraviye atabonetse agomba gutuma umukungu udatumuka birangiye na kaburimbo twibuze hagati yaho ngaho rero imodoka itambutse nk'iyi ngiyi tugira ikibazo abantu bakagenda bipfundafunda bagenda bihisha kubera umukungu mwishu hari kandi uwo mukungu badusobanura batubwira ko uri umukungu uburya utera igitundu dufite impunyenge yo kutuzarwara igitundu hejuru y'umukungu aho hagisubizo baduhawe tubwira ko uzakurwa ariko ni ukutukora mpunyine nakundi iyo imvura iguye ntabwo nta modoka zigenda urabona kuva hano ukamemba ujya ku gahwezi aho ni ikibazo depanse zaho ni amafaranga 2000 noneho bikarangira umuhanda ugenje gute uteje ikibazo ku buryo nta mihahirane yo ariko kubera ko abantu benshi nabo iyo baza nyine kubera hari ubwo imodoka zikwamira hariya mu rugo zikubera umuhanda mubi ingaruka nyinshi cyane ingaruka iya mbere sibyo ngo kuva hano tukajya nk'ukure mu isoko Kamembe tugomba kujya kuzunguruka ariko nagutekere ku cyambu tukazunguruka ku karere tukajya twagera Kamembe bitise cyangwa bagaca n'ubwato bakajya kugira he bagahinduka Kamembe banyuze amazi hari urugendo rurerure cyane amasaha yibura bahaguruka mu gitondo saa 12 ukagera saa 5 icyifuzo cy'abaturage nuko bakorerwa uyu muhanda ku buryo baharirana n'ibindi bice bagashora bimwe mu bihingwa bihera ubwo icyo twasaba n'ubuvugizi namwe mukaturwanaho nuko mwadusabira leta yacu y'ubumwe nibura bakadushyiramo amagaraviye niba kaburimbo itabonetse ariko umukungu ukagabanuka niyo cyifuzo twari dufite muri rusange mutukoriwe umuvugizi yadufasha cyane iri vumbi naryo rifite ikibazo icyo mwatuvugira icyo mwatuvuganiraho nuko badushyiramo utundi tugaraviye ku buryo iri vumbi rigomba kugabanuka kuko rikomeje gutya abaturage ba hano igitundu cyazatumara ubwo turumva rero mubaye nk'ababyeyi bacu mwatuvuganira ku buryo wenda mu gihe cyangombwa umuntu yajya agenda uko yumva ashaka Guverineri w'Intara y'Uburengerazuba Habitegeko François avuga ko uyu muhanda uri gutekerezwa gusa ntavuga igihe uzakorwa nimba ari none cyangwa ejo nta muntu byumva nkanje ikibazo cy'uyu muhanda natwe turacyumva kirababangamiye kandi barawukwiye mbanze mvuge ngo barawukwiye kandi rwose ibyo basaba bifite ishingiro n'ubuyobozi burabizi kandi aho ubushobozi buzabonekera byanze bikunze uyu muhanda ugomba guhita wuka Bimwe mu byifuzo abayobozi b'Inyamasheke bagaragaje nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame ubwo yasuraga aka karere harimo n'uyu muhanda wa Bushenge Shangi Ntango cyakora yabijije ko byose byakorwa ikibikoma mu nkokora ari ukubura amikoro uyu muhanda uturuka ahitwa mu Bushenge ukagera ku Ntango mu murenge wa Nyabitekeri aho ufite ibirometero 23 bidakoze neza bigatuma bidindiza ubuhahirane n'utundi duce Akimana Ernest BTN TV ku Ntango mu karere ka Nyamasheke Aha ni mu karere ka Ruhango ndi ku kiraro cya Gafunzo ni ikiraro gihuza umurenge wa Mwendo ndetse n'umurenge wa Kinihira bamwe mu baturage batuye muri aka gace bavuga ko ngo iki kiraro cyangiritse ku buryo bukomeye bigaragarira amaso haba abatwara imodoka abatwara moto amagare bose birabagora kunyura kuri iki kiraro abaturage bavuga ko ngo kimaze igihe kinini cyarangiritse nyamara ngo bagasaba ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango kuba bwakora ibishoboka byose bwo bwagisana ubuyobozi bukabizeza kuzabikora nyamara ngo bagategereza amaso agahera mu kirere nyine iri teme ryarapfuye temere dufitiye akamaro iri teme rirahuza imirenge myinshi uyu muhanda urakorera Kigali ugakorera na za Birambo na za Kaduhana ahantu henshi ariko dukeneye ubufasha bwo gukora bino teme uyu muhanda ni mpuzamahanga kuko iri teme rihuza abantu benshi ntabwo twebwe ahangaha abiteme nabori fite gahunda bamwe mu bashoferi baganiraga na BTN TV bavuga ko ngo uyu muhanda usanzwe ari nyabagendwa bitewe n'uko ngo ari imodoka ziba ziva mu karere ka Karongi zerekeza mu mujyi wa Kigali zikoresha iki kiraro ariko ngo usanga imodoka hafi ya zose zikunze kuhanyura akenshi na kenshi ngo zikunze kwangirikira cyane cyane gucika amarasoro n'ibindi byuma bitandukanye by'imodoka bakavuga ko ngo barabakoresha umunsi ku munsi ibikomeza guteza igihombo ndetse ngo bigatuma no kugera iyo bajya bibagora Iri teme bundi buriya haguyemo ikamyo ibyuma buriya byaracitse ni ukuvuga ngo bari yaranje bakora bashyiraho biriya zirambaho ubona kugira ngo tubashe gutambuka ariko n'ubutaha n'ubundi hazagwamo indi modoka
kubera kubona nyine nta buziranenge rifite narapfumuka amaraso aragacika ibintu byose birangira Ibi nabyo abatwara mu moto muri uyu muhanda bifuza ko iki kiraro cya Gafunzo cyasanwa maze ngo uyu muhanda ugakomeza kuba nyabagendwa bitewe no kongo kunyuzaho moto akenshi na kenshi ngo usanga zihapfira cyane ndetse n'abagenzi ngo batwaye igatuma batinda kugera iyo bajya Bo mbere ryari ryubatse rimeze neza nta kibazo ariko kubera amakamyo hano hanyura ikamyo bakiri imicanga yego genda birisenya gake gake ubu rero sinzi ukuntu baje bashyiraho bino biti ibyo biti noneho biba birabangamye cyane abona ubu ngubu ngiye gusunika gusunika kubera ko ntabwo nahanyura naya rwose bakwiye kudufasha iteme rigakorwa kuko ni ikintu cyihutirwa urabona uyu n'umuhanda nyabagendwa imodoka zigenda zijya za Karongi zijya za Nyamagabe zinyura aha ngaha ntabwo iri teme riratubangamye kuko nimba ugeze hano wenda upakiye nk'ibiri ijana ntabwo uzarinyuraho kubera yuko ushobora no kubabara n'ikinyabiziga kandi nawe urabibona hagiye hatezemo n'imisumari hari igihe unanyuraho n'amapine yakanapfumuka Bavuga ko ikamyo zitunda umusenyi muri iki gishanga kiri muri Gafunzo arizo zagize uruhare mu gusenya iki kiraro nyamara bakavuga ko ngo izikamyo zisora ndetse ngo n'uyu musenyi bakura muri iki gishanga akenshi na kenshi ngo ba ari umusenyi wamaze gutanga umusoro bakibaza impamvu rero ngo iki kiraro kitajya gisanwa kandi ngo gitanga ubuhahirane mu mirenge igera kuri ibiri ifuzo byabo baturage batuye muri aka gace by'umwariko abashoferi batwara mu modoka abamotari batwara za moto ndetse n'abanyonzi batwara amagari bakomeje gutakambira ubuyobozi bw'akarere kabo ka Ruhango ko bwagira icyo bwakora maze ngo iki kiraro kikaba cyasanwa kigakomeza kuba nyabagendwa twabatuma nuko mwatuvuganira bakadukorera iteme tukabasha gutwara abagenzi n'imizigo yabo mu buryo bunonosoye bumeze neza nyine nk'ubu ngubu haza imodoka izinini zitwara imisenyi n'amabise mbese ibintu nk'ibyo mu buryo bari pfuye nka gutya bakongera bagashyiraho utundi tubaho ariko icyifuzo cyacu kwifuza yuko ryatunga na rigakora Ibi byatumye umunyamakuru BTN TV avugana n'umuyobozi w'akarere ka Ruhango ushinzwe iterambere n'ubukungu muri aka karere Rusiribana Jean Marie Vianney maze tumubaza ku byifuzo by'aba baturage by'umwihariko n'abakoresha uyu muhanda nimba ari cyo bazakora kugira ngo iki kiraro gisanwe maze uyu muyobozi adusubiza agira ati ya teme ya Gafunzo ni teme kuri imihanda twita imihanda iri ku rwego rw'igihugu cyangwa national road ni umuhanda dukoranaho na RTDA iradufasha kuko ni umuhanda guhuza uturere dutandukanye twamaze gutanga iyo raporo turimo kuzishakira ibisubizo mu gihe cya vuba biraza kuba rigendeka twashakaga kugira ngo byibuze tuba tudisanwe dusubijeho imbaho zindi mu gihe bitarakurwaho ngo hubakwe irindi rikomeye cyane ariko byibuze hashyirweho ubundi buryo butuma rigendeka Uyu muhanda ucamo imodoka nyinshi zitandukanye ariko mu bigaragarira amaso no ku uyu muhanda wa Kaduha gitwe wamaze kwangirika hafi ya wose ariko abaturage bakifuza ko byibuze basaniwe iki kiraro kiri muri Gafunzo gabanye umurenge wa Kinira ndetse n'umurenge wa Mwendo bo byibuze byagira icyo bibafasha kugira ngo bakomeze kugenda bagasaba ko ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bwagira icyo bukora mu kongera gusana uyu muhanda BTN TV Ngendi Mahoro Samsoni ahani mu karere ka Ruhango imuntu Ara ya majefu